Yes, reka ntongere ngo usuhuze wowe ukurikiye Wazike aho uri hose ku isi. Ndakubwira ni amahoro y'Imana abane nawe. Nawe bitagenze neza, ndakwihanganisha, ndakubwira ati bibaho mu buzima. Uyu munsi biba byiza, ejo bikaba bibi. Ninjye nta wundi rero, ni si papa wirinda kuba ikibazo ku bantu aho kuba ikibazo ku bantu, ahubwo nakemura ibibazo by'abantu. Nkunda amahoro, nkanga kuyabura. Nawe ukurikiye Wazike, ndakwifuriza amahoro y'Imana aho uri hose ku isi, nkubwira ni ubonere aho umwanzi wawe yaburiye. Yes. Aya ni amaboko matagatifu. Was K. Was K. Was K. Wazike. Was K. Was K. Uyu munsi rero turi mu gusa nk'abava muri ka weekend. Hari ibintu byinshi byagiye bihita muri iki cyumweru. Ya, harimo amakwe, habaye amakwe menshi cyane kabisa. Usuwaze habaye amakwe menshi cyane, ariko ntago ari byo bituraje inshinga. Mboneraho no kubwira ahantu Nikita ari, aho ari muri honeymoon muri Zanzibar, aho ari muri honeymoon Zanzibar. Da Nikita, ongera sana. So uyu munsi rero tuje kwiga, ni ukwiga tugirana n'inama, cyane cyane kuri wowe ukurikiye Wazike. Hari ibintu bikunzwe kuvugwa cyane hano hanze byerekeranye na ba marraine, Aba ba matron bano baba bari iruhande rw'umugeni. Ese kuki bakunda kugaruka mu majwi y'abantu? Turabizi neza ko uruhande rumwe ruba ruriho marraine, urundi ruhande ruriho parrain, Matron, best man. Ariko akenshi umurimo cyangwa se akazi ka best man karangirira mu rugo. Bamaze gutwikurura, ahita arangizanya nabo umukataba, contrat. Ariko sinzi impamvu ba marraine bakomeza kuba urukururano muri iyi miryango baba bashyingiye. Ariko ubundi twibaze, Byaje gute? Ibyo kugira ba marraine byatangiriye hehe? Akazi ka marraine ni akahe? Ese ntabwo wafata umuntu uri aho ngaho mu bukwe akubere marraine uwo munsi, mugahita murangizanya? Kuki habamo kururu kururu? Akaba ari naho hatangira kujya hagenda havuka ibibazo umunsi ku munsi. Biterwa n'iki? Biterwa n'iki? Sinzi, ujya kumva ingo zasenyutse, marraine aba impamvu. Sinzi, ujya kumva ingo zifite ibibazo, ba umugore n'umugabo barwanye, marraine aba ari impamvu. Kuki marraine aba impamvu muri ibyo bibazo byose? Kuki adashobora kuba impamvu mu bisubizo? Kuki adashobora kuba ibisubizo by'umuryango yashyingiye? Hari ukuntu nko mu rusengero, abantu iyo bari gusezerana, hariho ahantu ujya kumva ukumva ati "Tuzatandukanywa n'urupfu." Marraine, wowe wabaye marraine, urumva uri tayari kuba urupfu, gutandukanya imiryango y'abandi? Ese nimba hari abo watandukanyije ukaba uri kumva iki kiganiro, ubu tayari wabaye urupfu, wabaye dayimoni, Gutandukanya indoa y'abandi, Ubu wungutse iki, marraine? Wungutse iki? Hari ukuntu muba mufite utuntu tw'utugambo twinshi cyane, kwigira abantu b'inshuti z'umuryango, ariko ibyo turabizaho nyuma. Yes. Ubundi tumenyereye ko ba marraine aba afite nk'ako gakapu karimo utuntu tw'ibanze, amuri iruhande baganira nawe. Numvaga yuko byarangira nk'uko best man birangira, Nk'uko best man birangira, ariko marraine we arakomeza, yewe banabyara bakazamwereka ngo umwana, yewe akaba akamutumira akajya guhemba, hagakomeza kubamo ibintu utamenya. Imico sinzi ahantu ikomoka yo mu marraine nk'uwo nguwo. Noneho nk'ubukwe, tuvuge urugero, umuntu ugomba kuba iruhande rw'umugeni aba ari umuntu umuzi cyane, umuzi neza, umuntu atishisha, umuntu adafitanye nawe ikibazo. Handi uba ufite akabazo ukaba wamubwira nta kibazo kirimo, kuko uba uvuga ati: "Uyu muntu niwe uhagarariye umuryango wanjye muri uru rubavu rwanjye ndimo hano." So uwo mu marraine rero akenshi ubundi yagakwiriye kuba nk'umutantine, umuntu wo hafi wo mu muryango, nyogosenge cyangwa se nyoko wanyu, akaba ari we uba marraine, kuko biranazwi yuko marraine aba ari umuntu washatswe, marraine ufite indangagaciro za kirazira, wubatse neza, wabaye icyitegererezo mu muryango, wa wundi abantu bose bifuza, bagisha inama, ugira inama buri umwe wese, cyangwa se akaba yarabaye umwe mu bayobozi, ndagenda mbicamo, yarabaye umwe mu bayobozi, ayoboye abantu runaka ku buryo yumva abishimye n'abababaye, ubasha gukemura ibibazo. Iyo atabaye umuyobozi, aba yarabaye mu itorero ry'idini, itorero ry'idini, yarabaye umwe mu bayobozi b'idini, akaba yaba ari nka mama pasita, ariko afite imico yuzuye 100%, ari wa muntu utagutera ipfunwe, ari wa muntu utaguteza ibibazo mu rugo rwawe. Marraine agomba kuba wenda yarabayeho umwe nko mu bantu babana n'abantu benshi cyane, ingeri zitandukanye, akavamo akaba nk'umuyobozi, haba no ku mashuri, haba n'aho hose, ariko akaba byibuze hari experience afite mu guhuza abantu batandukanye. Ariko wowe nkawe w'umukobwa ushaka gushyingirwa cyangwa se ugiye gushyingirwa, ku marangamutima yawe, kubera gushaka kugendana n'ibigezweho, urashaka marraine ngo uteye neza, urashaka marraine usa neza ngo uzaryohere ifoto, urashaka marraine w'umusitari, ngo marraine uzwi n'abantu benshi, urashaka marraine w'amafaranga wagutwerereye menshi, niwe wifuza ko yaba marraine, ukirengagiza ko muri ibyo byose uwo mu marraine aba afite nta na kimwe kirimo cyakubakira. Yes, nta na kimwe kirimo cyakubakira. Uwo mu marraine ari igihe kuryama kwe biba ari ikibazo kuri we, ari wa wundi w'amajoro urara mu ma club, urara mu tubari, ari umusitari azwi. Uwo mu marraine ashobora kuba ari mwiza, ariko ku mutima nta kintu kimurimo, mu bwenge nta kintu kibirimo, ari idebe, nta kintu kizima, nta nama nzima yakugira. Ariko ni mwiza, ariko mu mutwe wiwe ni empty, nta kintu kizima kirimo. Uwo mu marraine wifuza wowe ngo uteye neza, ateye neza nibyo, arambara umwenda ukamubera, mwashatse kujyanisha, ariko se gutera neza kwe bizakumarira iki mu rugo rwawe? Bizakumarira iki munuze ejo hazaza hawe? Marraine ko aba ari umuntu uba washyingiye, ari we uzagishwa inama, ari we muntu uba ukoze A à Z, ari we muntu ukwiyumvamo, ari we muntu wiyumvamo, ari we muntu wakubera umunyamabanga wawe igihe wagize ikibazo. Uwo mumarraine wifuza ngo ufite amafaranga, akaba marraine kuko ngo afite amafaranga, ngo yagutwerereye 500,000, miliyoni, miliyoni n'igice, miliyoni 2, ukavuga ati: "Uyu niwe marraine wanjye," ukamushaka kubera ko ariyo target wari ufite cyangwa se wifuza, Akabikwemerera, akagushoramo amafaranga. Ariko se wameze ate? Background yiwe imeze ite? Uwo mumarraine urashaka amafaranga nibyo? Ese ejo nirutogota urugo rwawe, niruteramo umutingito, siho hahandi azajya agukubita 10,000, 50,000 ngo wihangane kuri telefone, akubwira ngo niko zubakwa? Yes, ni wowe akenshi nimwe mwirahuriraho umuriro. So noneho nka marraine uba ukenewe cyane, cyangwa se nagera ku ukenewe, hari abandi ba marraine ushobora gufata ngo ni umwana mwiza, akaba ari umwana mwiza muri communauté cyangwa se mu muryango, ariko ni umwana mwiza ariko ufite imico mibi. Kuba uri umuntu mwiza, ugaragara neza, ufite iyo adabu mu bantu, ariko bikarangira ufite icyo bita imico mibi. Imico mibi ni iki? Uri imaraya, Soit ufite urugo, warashatse, ufite umugabo, ufite abana, urabyirukije, ariko wifitiye ubumaraya bwawe bwanze kukuvamo, uri mapepe, warongowe ariko umeze, kurongorwa kwawe kwari ukubura ukugira, Ariko ukihisha mu bantu. Hariho n'abagenda bakihisha mu Mana cyane, ugasanga bari mu Mana cyane, ukagira ngo bafite icyo bita imani, kumbe imico yiwe yaramunaniye. Ugasanga nta mugabo n'umwe utamuzi ku rusisiro, Ugasanga yabaye nk'inoze, yabaye nk'urugi, buri muntu wese aramufungura, afunga, afungura, afunga, afungura, Ariko kubera nk'ukuntu aba yiyorobeka mu bantu, mukamuhitamo ngo ajye kuba marraine. Ejo wajya kumugisha inama, nawe ubwo urabyumva inama yakugira, nawe urabyumva, turaza kubigeraho. Urumva inama marraine yakugira. Marraine rero ukenewe, marraine uba ukenewe ameze ati? Ntabibabwiye, ni marraine ufite indangagaciro, ni marraine byibuze wabayeho umuyobozi, ni marraine byibuze wabaye mu itorero, ni marraine ufite indangagaciro za kirazira. Byaba byiza akaba uwo mu muryango wanyu, wo hafi y'umuryango wanyu, akaba nyoko wanyu, akaba nyogosenge byibuze, kubera ko ingeso zose afite, yaba ari nyoko wanyu, n'ubundi ntago ntago yajya kuguha ibyo adafite. Ejo n'ejo bundi uramutse ugize ikibazo kuri uwo mumarraine wanyu wo mu famille yanyu, byanga byakunda ntago yakugira inama yo gusenya, ntago yakugira inama yo gusenya, kubera yuko nawe ubwe yaba yisenye, Hari abubaka bikanga atari bo biturutseho, ariko akenshi uko byagenda kose biba bigaragara. Uwo ni wo mumarraine ugomba gushaka. Va kuri ba marraine b'amasura, uve kuri ba marraine b'amataille, uve kuri ba marraine b'amafaranga, uve kuri ba marraine b'abastar. Shyiraho marraine kuko ubona ko akwiriye kuba marraine. Ejo n'ejo bundi uzitabaza, ejo n'ejo bundi umugabo wawe azitabaza, Ku buryo igisubizo umugabo wawe azumva akabona koko gihuye n'icyo yashakaga, nawe uzitabaza bikaba igisubizo azaguha ukabona yuko gikwiye, aho kugira ngo agufashe gusenya, ahubwo agufashe kubaka. Hari abamarraine abo navugaga b'imico mibi, biyorobeka, batajya baryama, Bafite ingo, ugasanga ugize ikibazo mu rugo rwawe, mu by'ukuri ukamwitabaza mbere y'uko hari abandi babimenya, aho kugira ngo akugire inama, ahubwo ari kukugira inama yo gusenya. "Ah, we bantu, uriya aribonamo iki? Abagabo ni benshi hano hanze." Ntagukange ibyo byemezo ari kukubwira, ntagutera ubwoba, eh? Akakugira inama ahubwo yo kuba amakari mu rugo rwawe, ngo ufate ivarisi yawe wigendere. Uwo si marraine, ahubwo ni Satani. Wowe niwe ndi kubwira, wa mukobwa we, wa mugore we. Uwo si marraine, ni Satani. Hariho abamarraine benshi. Hari nk'umumarraine, simuvuze izina, uwo mumarraine yateranyije umuryango. Mu by'ukuri birababaje. Arawusenyera, amaze kuwusenyera ashaka guca inyuma, kujya gukururukana n'umugabo. Imagine umugabo yagendaga gusa nkaho ajya kuregera marraine, abavuga ati ni inshuti y'umugore wanjye, baraziranye, bafitanye utuntu twinshi, kubera ko uwo mugabo aba yaramenye marraine kubera wowe wa mugore we, we wamumupresence, Akaba amutunze muri album, amutunze ku ma CD, ku ma flash, ku ma hard disk, ahantu hose kubera wowe. Noneho umugabo yajya kumubwira nk'ama erreur umugore aba yakoze, ahubwo umugore wo mu marraine akajya akora iki? Yereka umugabo ko yarenganye. Oh, ihangane sha, niko zubakwa, abagore b'ubu baratwarananiranye sha, sinari nzi ko yagukora ibintu nk'ibyo, n'ukuntu umuhakeya, n'ukuntu umwitaho, akashaka kumwereka ko umugore ko ariwe ufite ikibazo. Akajya amugira inama zimugagaza umutima, aho kugira ngo amugire inama ahubwo zimwubaka. Umugabo agataha ebana akajya yitegereza umugore, iki n'iki byose. Noneho umugore nawe utubazo turimo akagenda nanone nawe akabwira marraine, nawe akamubwira ati sasa abagabo buriya ntibashobotse, abagabo ni abana babi, Umugabo ntakagukange, ntakazagukoresha ibintu udashaka, wowe uzakore gutya na gutya, Akanavuga ati buriya rero umugabo wawe njye naje kubona ko agira n'umutima mubi, umugabo wawe nabonye adashobotse, nuko mba naranze kwiteranya. Agahita agenda yongeramo utuntu. We wazanye ibibazo bibiri byo kumubaza cyangwa se bitatu, ahubwo akakubwira ibirenze, kubera ko hari amakuru afite yahawe n'umugabo, nawe umuhaye andi, arabumvishe mwese, kubajera bizamworohera. Niho hahandi harimo abagore rwose ba marraine bahita babwira abagabo ngo izo keya wabuze wazaje nkazikwihera, kandi ni umugabo w'inshuti ye. Izo keya wabuze iki n'iki wazaje nkazikwihera, ubundi muba muhubuka mujya hehe? Kandi marraine afite umugabo. Nibyo ngibyo njyewe njya mpora mvuga. Nk'ubu ngubu reka simuvuze amazina, nk'ubu ngubu ko wasenye, Ko wasenye urugo rw'abandi byakumariye iki? Wungukiye he ko wasenye urugo rw'abandi? Ibintu byo kwirirwa ubwira amagambo umugabo w'abandi, urimo uramuraza amajoro umubwira sinzi kanaka yakoze iki, yakoze iki, yakoze iki, utangira kumubwira côté faible, ibibazo by'umugore wiwe nk'aho aricyo yakubajije. Utangiye kujya ushaka gusohokana n'umugore mu malodge, na marraine we n'umugabo mu malodge plutôt, ngo umufitiye amakuru, wigize maneko, wowe uri RIB, uri RIB. Ese nk'ubu ngubu koko, Ko abantu ari uko wenda byitonda baba batuje, nk'uru rugo rw'abandi wasenye wungukiye hehe? Wungukiye he? Wungukiye he? Kwicara amagambo yose waganiriye na marraine ko mwari muziranye, ibiki byose, na so n'umugore ko mwari muziranye, uri kwicara ukajya kubibwira umugabo, urabimubwira ngo bitange iki? Ese wowe kwicara ukabwira umugabo ibibazo by'umugore we, Wowe ubona hari icyo uba uri kubaka cyangwa uri gusenya, eh? Mwagiye mugira koko indangagaciro, Mwasenye ingo nyinshi, mwasenye ingo nyinshi, mutandukanyije abagore n'abagabo, muhemukira abana babo. Ubwo se ubu muri kungukira hehe kweri? Muri kungukira he? Uri muri racero ukazana ibigambo kubera ako kagifuti agukurira hanze, uri kuzana ibigambo kubera iyo world limit, agukandira akanyenyeri, uri kuzana ibigambo kubera ko yaguhesheje akazi muri kampani runaka, uri kuzana ibigambo kubera ko hari intérêt umushakaho. None ko warusenye, uba uri hehe wowe, eh? Kandi usenya rwa mugenzi wawe w'inshuti yawe besto, eh? Uba uri hehe? Bagabo mwebwe mwumva amabwire, wowe ushaka kumva ubutumwa buva kuri marene ukabuha agaciro, uzarebe neza nuzana ibintu by'imikino byo gushaka ngo kugira icyo ukorana nawe, eh? Ngo arimo araguhoza amarira, ibyo birakureba. Umenye ko ari kuguhoza amarira ahubwo agushyiramo igisasu. Ibibaho, hari abagabo mugira intege nkeya, ukabona marene amaso akakuvamo, amacanswa akuzura akanwa, eh? Ngo mpaka nawe mugize icyo muhuriraho, mugize icyo mukora. Ese agira uko azakuyobora, agira uko azagutwara, Warangiza ukumva amabwire yose ya marene, ntushaka kumva inama z'umuryango wawe, ntushaka kumva inama z'umugore wawe, ahubwo uri gushaka kugendera ku bitekerezo bya marene. Mube hange rero, abasenye mwese murebe, mutekereze kuri ba marene. Abasenye mwese, ese marene wowe ntaho yigeze agukoma mu nkokora? Nta kantu yigeze agukubita mu mbavu? Ese inama, ibiganiro wigeze ugirana na marene, eh? Inama yakugiriye ni iyihe? Hari inama yakugiriye yo kuvuga ati: "Bana, ihangane, ihangane"? Ntiyakugiriye inama yo kuvuga ati: "Timuwa mtu, abagore ni benshi, uzarongora undi", bigahera aho ngaho? Yari umugabo w'intege nkeya rero nawe w'ikigoryi w'ikiwerewere, eh? Ahita agenda agiye ngo ari kumva inama za marene, agatangira kujya kurya iyo hakurya mu mihana, agatangira kujya agira ubuntu bw'ubugahunda bw'ubuwerewere, bakaza bagakinira ku mutwe w'umugore w'abandi, w'umwana w'abandi. Umugabo ari kumukiniraho, baraza baseka, umwana yarara abyimbye umutima ajya kubwira marene, marene akajya amugira inama yo guceceka, akaryumaho, agaceceka ikibazo cye, ubundi we n'umugabo bakenjoyinga. Ejo akamubwira umugore ati: "Rusenye", kugira ngo noneho yisanzure muri ya nzu, muri ya salo, muri cya cyumba, muri ya mashuka yawe, muri cya gitanda cyawe, yewe akajya no kwisanzura, akisanzura no mu gituza cy'umugabo wawe. Uzi yuko ngo ufite marene muzima, hovyo, nta kintu ufite. Sinzi impamvu rero udashobora gukora ubukwe. Ubundi bitwaye iki kuba wakora ubukwe nta marene ufite? Bitwaye iki? Bitwaye iki? Nimba ari ushaka kugira icyo, ese ko abazungu bo babikorera, nuko se ari abanyabwenge kuturusha? Nuko se ari ukugira ngo dépenses zabo, bya bindi twivugisha ngo ari dépenses iba muri marene, eh? Utamushyizemo ntabwo wakora ubukwe, udashyizemo marene ngo akuzanire ibibazo, eh? Noneho hari abandi ba marene bo bakugira inama neza neza, akanarira, ikimyira kikaza, ebana amaso agatukura, ukagira ngo aragukunda. Kumbe marene, eh? Muri abagore babiri ku mugabo umwe. Hauna habari, muri abagore babiri ku mugabo umwe. Wowe uri aho ngaho urasamye gusa ngo ufite za marene, za marene. Marene ab'umutima wawe, marene abe nyoko, marene abe nyogosenge, abandi bose hovyo, barakuzanyira ku bwonko, baragukinira ku bwonko. Ba marene benshi barahari bafite iyo mico. Ariko si mwese, harimo abazima, harimo abazima. Ariko hari akandi kantu gakunze kuba, ukabona rwose ufashe marraine ngo wubatse, ngo yararongowe, urugo rukanga, warangiza ukajya kumufata. Ko nta bwenge akenshi dushyiramo, ni gute ujya gufata marraine nawe ubwe wasenye, urugo rwamunaniye? Ibyo byaramunaniye, nawe ni déserteur. Nawe ni umudeserteur, nta rugo arimwo, ni kabwera nk'abandi bose. Ipantaro ihise yose aba ayirembuza, ha? Nta kintu yifitiye, ha? Ni wa mugore utabazwa n'umuntu n'umwe ati: "Bimeze bite?" Yarangiza ngo aje kukubera marraine, kandi urwe rwaramunaniye, rwarasenyutse mpaka kugera kuri fondation. Tuyishyire muri logique, azakugira iyihe nama uwo mu marraine? Tuvugishe ukuri, azakugira iyihe nama? Ese azakugira inama yo kuguma mu rugo we byaramunaniye? Azakugira inama yo kwihangana byaramunaniye? Azakugira inama yo kwicara ngo uganire n'umugabo? Umugabo we ni ikiragi, ntavuga, ko we baticaye ngo baganire. Unamubajije yakubwira ko abagabo bose ari bamwe. Niwe wandi ukubwira ati: "Sha, abagabo bose ni bamwe, nanjye byari bimeze gutya, byari bimeze gutya." Nta yindi nama yakugira, kubera ko iyo ugiye kumugirisha inama uba umeze nk'uri kumurukaho, uba umeze nk'uri kumutetaho. Uraza kumubwira ngo umugabo wanjye ntagitaha saa 2, asigaye ataha saa 6, aza yariye, umugabo wanjye ntagikora gutya. Urimo uramutetaho, arara rwa ntambi wenyine. Icyo umugabo wawe, iyo makosa ari kuzira, n'undi wenda nicyo yazize. Ese azakugira iyihe nama? Ko uzabimubwira ahubwo ahita agira dépression, azamukane ka kashiha kuko yatandukanye n'umugabo wiwe cyangwa atabana n'umugabo wiwe. Urumva yakugira iyihe nama koko? Wagisha inama umuntu uri mu bibazo, uri kuribwa n'inkweto? Huh? Wagisha inama nk'umuntu wakubwe? Uzareba umuntu yambaye inkweto itamukwira, wamugisha inama? Ibintu byose arabyoroshya, arakubwira ati: "Nta kibazo, nta kibazo, kora gutya, kora gutya." Eh? Ibyo bintu rero, mwicare muce akenge, mwicare muce akenge. Ba marraine hano bareze, yewe si na hano gusa, n'imahanga. Mu Bubirigi barahari bameze gutyo, bameze nk'amasadunda b'amasasu bananiranye, ariko bashaka kwirirwa bafata indabo z'abandi. Mu Bufaransa barahari, yewe muri Amerika barahari, muri Sweden barahari, muri Norvege barahari. Ba marraine b'amashyano, ndabivuze, ba marraine b'amashyano. Ukabona ni mwiza nk'uko wabyifuzaga, ukagira ngo ubwiza bwa marraine bazabukumadikaho cyangwa se hari icyo buzabunguraho mu rugo rwanyu. Niyo ya mahereri yanyu, mu ya mahereri mujya mugira yo gukunda amafoto, ngo urashaka ifoto nziza. Iyo foto utari gushakira kuri nyogosenge, iyo foto utari gushakira kuri nyoko wanyu, iyo foto utari gushakira kuri mama pasiteri wenda w'itorero ryawe, eh? Uri kujya kuyishakira ku muntu uryama bigoranye, urara mu kabari, eh? Iyo foto izakumarira iki? Urashaka wa muntu uzajya wicara bakaryana inzara, w'imico mibi gusa, eh? So ntabwo nirwa rero nizimba mu magambo, eh? Njyewe mpiniye ahangaha, ariko ba marraine, ba marraine, mugabanye. Si mwese, ariko mugabanye. Nibiba byiza mujye mukora amakwe mudakoze iki, mutifashishije ba marraine, byaba byiza kurushaho, kubera yuko ubukwe ba marraine nibo basenya ubukwe 75% bwa bagenzi babo. Hari ibintu muba mwarihaye rero, ngo ibyo by'amaparty n'ibiki byose, ukabona marraine ari gukururana n'abagabo. Iyo adakururanye na parrain, yaba iyo badakururanye na parrain ngo hashye, akururana n'umugabo wawe. Bibaho, bibaho. So. Reka menere aho ngaho, ngira inama ba marraine bari kugenda babyiruka n'abandi bashyashya bose, n'abashaje basaziye mu kazi. Ndibaza yuko wenda twakwikubita agashyi, mwa marraine mwikubita agashyi, murebe ko iyi mico yanyu yarangira kabisa. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza. Aya ni amaboko matagatifu. Was K. Was K. Was K. Was K. Was K. Was K. Nyamijosi.